Imana nishimwe, ndabaramukije aho muri hatandukanye. Uyu ni umwanya mwiza kandi Imana iduhaye, umwanya wo kwishimiramo. Yesu ahabwe icyubahiro, haleluya. Uyu munsi turi kuwa mbere, ni kuwa mbere, ni tariki 4 z'ukwezi kwa 11 2024. Rero Imana ishimwe, haleluya. Hanyuma uyu munsi rero turi ni commanding your day, niko bimeze, ni commanding your day. Rero turashimira Imana duhaye uyu munsi mwiza ngo kandi twishimiremo. Kristo ahabwe icyubahiro. Uyu munsi rero turasoma muri Zaburi, ni ibice 89, ni umurongo waho wa 8 n'uwa 7 n'uwa 9. Reka dusome izina rya Yesu. Birambwira ngo niba Imana iteye ubwoba bwinshi mu rukiko rw'abera, niyo gutinywa kurusha abayikikije bose. Amen. 9 akambwira ngo Uwiteka Mana Nyiringabo, ninde munyamahanga, ninde munyambaraga uhwanye nawe? Uwiteka, umurava wawe urakugose impande zose. Amen, haleluya. Muvandimwe, birashoboka ko waba urimo uribaza uko Uwiteka cyangwa se uwo Uwiteka ari we. Kamubwire muri kino gitondo, ngaya amagambo nkuzaniye. Birayambwiye ngo niwe Mana iteye ubwoba bwinshi mu rukiko rw'abera. Reka nkubwire, Uwiteka ni Imana iteye ubwoba, ni Imana itinda kurakara, ni Imana ifite imbaraga. Reka nkubwire, yavuze ngo niyo gutinywa kurushaho n'abayikikije bose. Uwiteka Mana Nyiringabo, Nyiringabo Mana igira neza, ninde mwami, ninde munyembaraga nkawe, ninde munyembaraga uhwanye nawe? Uwiteka, umurava wawe urakogose impande zose. Haleluya. Muri kino gitondo cyo kuwa mbere dutangira icyumweru cyacu, reka Uwiteka abane nawe, reka Uwiteka agufungurire imiryango, reka Uwiteka akwigaragarize mu izina rya Yesu. Reka nkubwire, niba iki bikugoye, niba iki bikumereye nabi, reka nkubwire, Uwiteka aje kugira neza, Uwiteka aje gufungurira imiryango. Ngaho fungura akanwa kawe uvuga kugira neza ku Uwiteka. Ujya mu gushuburi zawe, Uwiteka arakurinze, ugaruka Imana iri kumwe nawe, utangira icyumweru arakubwiye ngo imbaraga ziwe, kuko ari umunyembaraga, zirakugose. Arakubwiye ngo ugende uri kumwe nawe, ugaruka uri kumwe nawe. Reka nkubwire, nta n'icyo umwanzi yagutwara, nta n'icyo ababisha bagutwara, kuko Uwiteka ari kumwe nawe. Ngaho mushime, mushyire hejuru, urabikwiriye. Ni mu izina rya Yesu tubisenze, amen.